bibonera gutya nsigarana n'umugore nta kantu yambaye natoragoye na mayo ubu mayo yenda cyane yibitse irimo aho mwikote irimo ndumva itabu dore ngiye nzajya mbona wese nzajyamo agomba kumfata natangaga ibyanjye ese hari ibyo natanze iyo ntayifite se ariyo yampaye ngo mubi nta muntu wamunyeretse nta muntu wavuze ati genda urebe runaka njye namwifatiye gutya none se yaraye abafashe agomba kumfata natangaga ibyanjye ese hari ibyo natanze iyo ntayifite se ariyo yampaye ngo mubikire ngo mu masaha y'isambiri z'ijoro ryo kuri iki cyumweru nibwo uyu mugabo Nzabandora wo mu mudugudu wa Ruhinga mu kagari Kangara mu murenge wa Bumbogo yageze iwe mu rugo avuye mu isantere asanga abana bari mu nzu bonyine ababajije aho mama wabo yagiye bamubwira ko hashize umwanya havuye ariko ko batamenya aho yerekeje. Nzabandora ngo yahise yigira inama yo kujya kumushaka azenguruka ahantu yakekaga ko yaba ari hose arahamubura ngo niko kwerekeza mu birombe bicukurwamo amabuye y'agaciro atungurwa no kuhasanga abantu bambaye uko bavutse barimo basambana ngo bakimubona uwo mugabo warimo asambana musaba kutabarogoya. Nzabandora yitegereje neza atungurwa no kubona umugore we ari we wambariye ubusa undi mugabo imyambaro yabo yose iri ku gasozi. Njyewe nagiye nkikimara kuhagera umugabo arampamagara ngo njye ngo boss inti ati bite ini ni byiza atebana dore yarameze atya umugore amwicaye gutya ku bibero ubwo amuriho bari mu biki se urumva umugore n'umugabo bari mu biki aho hantu baba bari gusambana amaje kungwira abaransunitse amaje kunsunika asubira inyuma areba hamwe yari yasize amapantaro ye abahise yafata ahita amanuka yirukanka gutya ntago yambaye yamanutse yirukanka abantu bose bamubonye ubusa buri si ndabibonera gutya nsigarana n'umugore nta kantu yambaye natoragoye na mayo ubu mayo yenda cyane yibitse irimo aho mwikote irimo ndumva itabu dore ngiye iyo niyo umugore yari nanze kuyikuramo bitewe nuko iki ni icyaha gikomeye cyane njye ntashobora kumubabarira nta muntu wamunyeretse nta muntu wavuze ati genda urebe runaka njye namwifatiye gutya. Uwiragiye Shadia wafashwe n'umugabo we amuca inyuma avuga ko nta cyemeza ko Nzabandora ari umugabo we koko ariko ngo yamucaga inyuma kuko yasanze we adashoboye kuzuza inshingano z'abashakanye nk'uko wababyifuza. Mu bwishongozi bwinshi uyu Shadia ngo nubwo yabanaga na Nzabandora ariko ngo yamufataga nk'abandi bagabo n'ubundi asanzwe aryamana nabo ngo kuko bose nta n'umwe urajya kumwerekana iwabo. Byaye kabiri iwacu ntibazi ko ngira umugabo aritase ko ari umugabo wanjye mu buhe buryo umugabo uri kumbwira yuko ari umugabo wawe ntabwo ari umugabo njye nta mugabo ngira kubyara na se ubu niwe wenyine nabyariye abagabo babiri muri bose nta mugabo urimo wanjye uwo nzajya mbona wese nzajyamo none se nyine kukubwira ngo iyo ugiye ku isoko ntuzane ibyo wagiye guhaha bisobanuye iki njye niba naraje nje guhaha nkabura ibyo nje guhaha navuga ko nageze mu isoko guteze icyo washakaga umugabo ntacyo nabonye ubwo se umuntu aviwe yaryaga yananywaga iyo uhageze ibyo wari uje kureba ukabibura ntago yakoraga akazi neza nta byasi ntabwo yakora nawe nguriye none se yaraye abafashe agomba kumfata natangaga ibyanjye ese hari ibyo natanze iyo ntayifite se ariyo yampaye ngo mubikire. Nyuma y'uko uyu mugabo afatiye mu cyuho uwo yitaga umugore we kuko we yamwihakanye ku manywa y'ihangu nawe yahise amusendera mu ruhame kuko ngo arambiwe gukomeza kwitwa ko afite umugore nyamara ngo ari icyitiriro ariko yabaye nk'uworosoraga uwabyukaga kuko n'uyu mugore aribyo yifuzaga. Nk'umuntu umbwira ati ebana nta kantu k'urukundo ngiye nkugirira ngewe ndeka iyo ngiye nta cyawe mba njyanye none se reka mureke nyine agenda.